beza Magic TV umugore kwisonga mbasoza twa bandi mwa babeza Magic TV mwebwe dukunda guhurira mu masomo yacu y'ubwiza imirire iboneye iterambere utuntu n'utundi turabakunda muri abantu b'ingenzi kandi muri abantu duha agaciro muri abantu njye ubwanjye nitaho cyane kubera ko na mama wamwanyeretse ko munyitayeho amagubwe neza kandi mukomeza mugire ibihe byiza wowe ufata umwanya ukadukurikirana ukita ku byacu ukita ku masomo yacu ubaho cyane uyu munsi tugiye kuvuga kuri ku mavuta yo ku ntoki atandukanye ntabwo ari ubwa mbere nyavuzeho ariko uyu munsi nayazanye atandukanye kubera ko buriya uko twita ku ruhu hari abantu bajya babyumva bagatangara bagatungurwa ariko kandi nta nubwo tuba dukwiye gutungurwa uko twita ku ruhu rwo mu maso uko twita ku ruhu rwo ku mubiri niko dukwiye kwita ku ruhu rwo ku birenge niko dukwiye kwita ku ruhu rwo ku ntoki niko dukwiye kwita ku ruhu rwo ku ijosi niko dukwiye kwita ku ruhu rwo munsi y'amaso buri gace kose k'umubiri cyane cyane ndakuvuga ku mubiri w'umugore kuko nibo bakunda guhirimbanira ibi bintu nibo bakunda guhirimbanira ku bwiza tubivuge neza nk'uko biri nibo bakunda guhirimbana muri bene ibi bintu by'ubwiza kandi ni nabyo bakwiye kubihirimbanira hari agasiro gakunda kuvugaho ngo kwiyitaho si icyaha ngo kwiyitaho ni ubwenge kandi nibyo nibyo iyo umudamu atiyitaho ugira ngo afite ikindi kibazo n'inshingano nicyo kintu dukwiye guharanira no gusa neza mu mutwe ubwo ni mu bitekerezo ntabwo nzabigisha gusa neza ku mubiri gusa ngo uhera muri ibyo bintu ubeho uri uwo gushaka kuba mwiza gusa udashobora kwita ku bitekerezo udashobora kwita mu marangamutima ni ikindi kibazo kubera ko umwanzi w'uruhu wa mbere ni stress iyo amarangamutima yapfuye hakazamo stress hakazamo kudasinzira hakazamo kuba ku nkeke kumva hari ikintu cyagutesheje umutwe uruhu nabwo rurangirika ibyo bintu byose rero ubukwiye kubyitaho no kubiha agaciro nkavuga ngo uru ruhu rwo ku ntoki narwo rero nirwo tugiye kuvugaho ubwo nari ndimo mvuga ko ubwiza bujyana n'ibintu byinshi bujyana no kuba nta stress bijyana no kuba udahangayitse ibyo byose ubukwiye kubyitaho rero uru ruhu rwo ku ntoki nirwo tugiye kuvugaho iyi ni anti-age ku bantu bafite intoki zangiritse zagize iminkanyari zimaze gusaza zazanye iminkanyari zishobora no gusajishwa n'amavuta ntabwo zisajishwa n'imyaka zishobora no gusajishwa n'amavuta mabi wisize cyangwa n'izindi mpamvu zitandukanye iyi ni anti-age yayo hanyuma abantu bagira intoki zikomeye ba bantu bagira intoki zumye binanditseho ko ari poseshe intoki zumye banabo nibo bakoresha izi kreme z'intoki izi imwe irimo beri do karite cyangwa amande irimo niba beri do karite bimwe birancika ntimo zajya munsika hanyuma ahandi hakabamo koko bata harimo irresistible kakao ahangaha ni harimo amavuta ya kakao ahangaha hakabamo amavuta ya amande dosi cyangwa almond ubwo rero izi nyizi zose nizo gukoresha ku ntoki ba bantu bagira intoki zikakaye agusuhuza ukumva aragufasha nk'ikiganza cyawe kigiye guturikira muke bakwiye kujya bakoresha amavuta y'intoki abantu bagira intoki zikomera abantu bagira intoki zuma abantu bagira intoki zikakaye ukuntu baba bakwiye gukoresha izi kreme z'intoki hari umuntu wigeze kuyambaza ntabwo yari ari mu Rwanda ntabwo yari ari mu gihugu yayambajije ari hanze afite akazi akora gatuma afata cyane hanyuma intoki zikuma ubwo rero icyo gihe igihe intoki zumye igihe intoki yumva zikanyaraye ukuntu uba ukwiye gukoresha amavuta yo ku ntoki ntabwo ukwiye kubireka ngo ntubyiteho ukwiye kubyitaho cyane kuko ntabwo ari ibintu wagombye kudaha agaciro aya mavuta y'intoki nk'uko wita uruhu rwo mu maso nyine nk'uko nabivugaga cyangwa ku mubiri uba ukwiye no kwita kuri izo ntoki igihe ubona zirimo gukanyarara igihe ubona zirimo gukomera igihe ubona zirimo gusa nk'aho zumye nazo zitari hidirate uba ukwiye gusigaho aya mavuta
kuko aya nicyo yakorewe naravuga ngo aba bakora aya mavuta bakora ibintu byinshi bakora mu maso imunsi y'ijisho ayo ku munwa ayo ku ntoki menshi aba hari buri bwoko nuko tutayarangurangira ngo wenda biterwa n'ubushobozi aya mavuta rero mukwiye kuyitaho amavuta yo ku ntoki dukwiye guha agaciro tukwitaho tukabiha umurongo nabyo tukajya tubyitaho kuri hano kuri shop arahari kandi ntabwo ahenze akangaka karimo anti-age gasa nkaho igiciro kisa nkaho kiri avance ukuntu nabwo nyine iyo hajemo buri gihe anti-age igiciro gisa nkaho kigiye imbere ho gato ariko ntabwo biba bikabije hanyuma nakangaka nako kose tukakitaho tukayitaho tugasiga kontu kugira ngo zireke kuma zireke kuba deshydrate zireke gushiramo gusa neza zireke kureka gusa neza nazo dukwiye kuzitaho ngaya rero nkuko nayababwiye nayo impuzi ikomeye barakubwira ngo ni origine naturelle afite 94% arimo beurre de karité nkuko nayababwiye cyangwa shea butter hari byari byancitse byagiye arimo bimwe bincika kubivuga mu ndimi zombi arimo beurre de karité cyangwa shea butter hanyuma yihidrata uruhu rw'intoki agatuma ruba rwiza kandi rugasa nkaho rugizemo ubwirinzi gihe rero umva ufite ikibazo cy'uruhu rukomeye ubukwiye kwita kuri aya mavuta nguko ngayo turabakunda muri abantu b'ingenzi aya ngaya barakubwira ngo ararepara aya ya ntuza ya arimo ya kakao nibwo n'izantoki zamaze gupfa kuko n'intoki zirapfa nkuko nabibabwiye ndetse zikanazana iminkanyaro ukabona zirakanyara ikuntu aya ngaya arimo repair ararepara hanyuma akarwasa nkaho rugaburiwe uruhu rugaruye itoto akanazamo ako kantu ka repare numva ari byo nyibyo navugaho nta bintu byinshi byo kuvugaho ni kuri za ntoki zapfuye ni beurre de cacao na mavuta aba yaturutse mu nganda zikomeye zo muri France aba afasha intoki kuba repare kandi zigakira uko kumagara kwayo kwayo nta nkubona intoki zigikomeje kumagara cyangwa zikomeye cyane ku buryo ubona ko zikoroha kwa wenda tutagiye mu bintu birebire zikoroha hanyuma aya mavuta tubamenyesha ko ahari kuri shop arahari mwayabona mu buryo bworoshye mwaduhamagara kuri za nimero ziri kuri YouTube channel hasi aho ngaho ziba ziriho cyangwa mukagera muri chic muri floor ya 0 umuryango D019 akarongo B5 nguko ngayo ibyaya mavuta mukomeze mugubwe neza kandi mugire ibihe byiza turabakunda bye bye. Beza Magic TV umugore ku isonga.